So guys, ibihe byiza cyane kuri mwe mwese mudahwema kutugaragariza ndetse no kutwereka yuko tubana bya buri munsi. Inano akaba ari umwami umwana official, of course njye nkaba ndi umwami muto cyangwa se unyite musaza wabo Simba. So guys, ukuntu bimeze mbere na mbere ko tubanze twifatanye na The Ben mu rugendo ari kunyura mu cyese mu rugendo amazi misa nyuramo rwo kubura nyirakuru wiwe. Bibutse yuko uyu nyirakuru we ni umwe mu bantu bamushyigikiye kuva yatangira umuziki kugeza n'ubu ngubu aho yarageze. So ku munsi w'ejo rero wa gatanu nibwo basezeho nyirakuru wa The Ben mu rusengero ndetse banamuherekeza irusororo. Bibutse yuko The Ben ubwe ku bantu bagiye bakurikirana umuziki n'ubuzima bwa The Ben, nyirakuru wa The Ben navuga yuko ari umwe mu bantu ba hafi ba The Ben bamubaye hafi, bamubereye umubyeyi cyane kurenza abantu. Ubwo iwabo yaba mama wiwe yamubwiraga yuko yareka kuririmba indirimbo zisanzwe akirimbira gospel gusa ko mama we wari umuntu ukijijwe cyane. The Ben ubwe Mugisha Benjamin yego yumviye mama we ko hari indirimbo nyinshi za Ben zigiye zirimo iki n'iki nyine zigiye zirimo timbo za gospel, ariko The Ben avuga yuko nyirakuru yari inshuti ye cyane kubera yuko ibintu bye byose yabishyigikiraga nyine yabaga muri inyuma. Ukuntu uvuga uti uyu ni umubyeyi wanjye aranshyigikiye andi inyuma ahantu hose. So guys, ukuvuga ngo rero ikintu nababwira cyo ni uko muribuka ubwo The Ben yavaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwa mbere, nyirakuru ari mu bantu bagiye kumwakira ku kibuga cy'indege, yari imbere rwose abantu bagiye kumwakira. Icyo gihe The Ben byamuteye emosiyo kuko Ben ubwe ni wa muntu ugira emosiyo akayitarira. Iki gihe byamuteye emosiyo araza aramuhobera nyine ubona yuko ari ibintu yishimiye byatari, aramuhobera aranarira bya bindi byiwe. So guys, rero ni ukuvuga ku munsi w'ejo nibwo nyirakuru wa Ben ubona nyirakuru yabaga mu karere ka Kayonza, ariko byabaye ngombwa ko ashyingurwa urisororo. Urumva ko imihango yose yo kumusezeraho n'iki byabereye i Kigali. Nyirakuru wa The Ben yasezeho mu rusengero aje ndubabwire numanzi Mugisha Benjamin nyine wamamaye ku mazina yasezeyeho bwanyuma nyirakuru uherutse kwitaba Imana. Yes, yamamaye ku mazina ya The Ben. Ubu ndabizi mukaye mwari buvuge ngo ye nk'abagabo. So guys, nuko ngo kuri wa gatanu tariki ya gatanu nibwo muri mata nibwo witwa Mugisha Benjamin yasezeyeho nyirakuru bihumbi 2024 nibwo Mukangarambe Yuni ya nyirakuru w'abahanzi babiri ariwe The Ben ndetse na Green P yasezeho n'umuryango we haba mu rugo nyine ndetse no ku rusengero mbere yuko ashyingurwa ku munsi w'ejo. Ku munsi wo ku wa kane tariki ya kane mata nibwo Mukangarambe Yuni yibutswe mu buzima yabayemo mbere yuko yitaba Imana. Ni umuhango wabereye i Remera habe ahabereye ikiriyo kuko uyu mubyeyi yaratuye mu karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba. Ni umugoroba wo wa nyuma rero wo kwibuka witabiriwe n'abahanzi barimo benshi b'inshuti za The Ben, harimo nka Tom Cruise, harimo Ariaku ndetse n'izindi nshuti za Ben. Kuri uyu wa gatanu rero ku munsi w'ejo nibwo uyu mubyeyi yasezeho mu rusengero rwa Angilikani rero Chanci Remera. Ni umuhango witabiriwe n'inshuti n'abavandimwe b'uyu muhanzi. Nyuma yo kuva rero ku rusengero inshuti n'abavandimwe bahise basezeraho irusororo aho uyu mubyeyi yagiye gushyingurwa. So Mukangarambe Yuni yasezeho mu rusengero ndiyanditse asengero bananashyingurwa irusororo. Twangoreye Mugisha rero Benjamin n'umugore we bose bari bahari, ni ibintu byumvikana gusa ntabwo nabura kubabwira yuko uramumeri cyangwa se uramukecuru yagize ikintu gikomeye ku buzima bwa Ben nyine. Ni umwe mu bantu bakomeye cyane ku buzima bwa Ben.
Ewana yaramufashije, yaramushyigikiye, yamubaye hafi, n'indirimbo ze yarazikundaga, no buri mu bintu byashimishije The Ben. Yanatenguye cyane no kubona cyase ashenguye cyane no kubona uwo twakita Mugisha, no kubona yuko Nyirakuru yitabye Imana, biri mu bintu byamushegeje. So guys, karakantu gato guserika mbashimi babwiye ngo Ben komera rwose, bibaho akura umuntu nubwo biba bitoroshye. Gusa nyine twe.